nje nitwa Akumugabo Pierre Canisius. Uyu Ndegereje Imana Innocent Bazaka ni muramu wanjye tunze mushiki wanjye ari muri Epifani. Nukuri kw'Imana kuva bashakana ndabibazo nzi bigeze bigira kandi ndagwa wabigena ngo mbirute ngo mbiyobera. Nukuri koko uyu mugabo w'Imana idukuyemo yari umuntu w'umunyamahoro kandi abanyamakoma baramuzi, aho yigishaga kuri pepude baramuzi. Yenda mwagira ngo nukwirarira aba banaga nabo baramuzi, aba bayobozi bacu bose bari hano baramuzi rwose. Si ukwirarana kwako cyangwa kwako ndi ko kuvuga gutaka umuntu dara kwapfuye ndamuvuga nabi, ariko ikintu rabahamiriza cyo ndabwo ngendi kuvondi utara kabaguca ngurira atanyumva mvugiraga kumugaragara. Uyu muramu wanjye ndari binari muzikuru kuri mushiki wanjye. Ubwo murabona uriya mukobwa Chance, uriya mukobwa ni Epifania agishakana rero Ndegereje Imana Innocent agishakana na mushiki wanjye yaramusanze aha, ariko yamufashe neza amurihira, bafatanya na mama Chance kumurihira amashuri ubari hafi y'urute kurangiza na kaminuza. Muri kumva rero Ndegereje Imana Innocent ndari birya yaragize ute yarafite rwose n'ukuri kw'Imana. Aho mu gusoza kwanje ndavuga ndi uyu mugabo Imana imuri rukoresha ari mwakire mu bwami bwawe n'ukuri kw'Imana. Gusa ndakindi narenzaho amusigiye abana batatu b'abahungu bari hano, ariko mbabwije ukuri rwose yari umugabo. Namwe ndabashimiye cyane mwaje kwifatanya natwe. Uhamya bwa Ndegereje Imana Innocent Bazaka n'ubwo ngubwo Imana imwe y'urukundo gashira mu izina rya Yesu. Ijoro ne waho wabize bandaho we naho n'izina. Ijoro ne waho wabize Sema wa Yesu Kristo wadukunze urukundo tagereranywa, ukunda urukundo umwana w'umuntu atakundi, ukemera kohereza umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo akaza muri iyi si akababazwa kubw'ibyaha byacu, akababazwa kubera twe twacumuye twakoze ibyaha tukagoma tukica amategeko yawe. Ariko mwami umugambi mwiza dufiteho wari wo kuduhesha ubugingo. Ijambo rya rero tubwira ngo icyo akora abamwemeye bose bakizera izina rye babahaye ubushobozi bwo kwitwa abana b'Imana. Niyo mpamvu twongeye gusabira umugaragu wawe Ndegereje Imana Innocent, nawe mu bamwemeye arimo mubize izina rye akanya yuko warangije kumwakira nk'umwana wawe. Turamusengera kugira ngo Uwiteka Imana ikomeye mwami ubwo tumuherekeje tukaba tumugesheje mu buturo, Uwiteka Imana ikomeye tugiye kuvanga dusubire mu ngo zacu, ariko usigarana